Salama grande. Meze Yewe rwaka. Biracamo ntari Ko bisa. bana kintu. None se mwana, ko ndeba uba waje uhagarara hano imbere y'igipangu, ubundi bimeze bite? Dore ndamukira hano ku gipangu nk'ushinzwe ibarura ry'abatambuka. Reka da, nkatiye hano mbanza kurungurukamo, nayo ngize ngo nimo. Nawe uhagaze hano imbere y'igipangu wagira ngo uri imbwa y'ikirinze sha. Kujya kuzaba imbwa y'igipangu neza neza. Kankubwiye, sibyo? Niba turi inshuti ntabwo uvuze kuntu. Njyewe ubu muri make umpinduye le chien. Eh? Umpinduye le chien. Icyo kiri muvuga se ndakizi. Umpinduye imbwa. None se kuba mvuze imbwa, imbwa nanga ifite akamaro, nanga irinda ibipangu by'abakire bakaryama bakishira. Ambwira ibizima nyine. Ntubizi wa mukobwa nyine dukundana, wa wundi urabizi, wa wundi nkunda kwifunga, nawe uramuzi. Ariko noneho urumva, ndagira ngo umenye nimba kinkunda neza. Mba mbona kinjyajya buri gihe iyo duhuye, mba mbona kibirimo, ariko mba mbona ari nk'inote kiba kishakira mukunda, eh? Njyewe ibintu by'aba baby rero bimpa muri mu ngingo rw'ibyo ari byo. Ni gute umbwira ngo baby urashaka kumenya ko agukunda? Urashaka kumumpa. We muguha se? Uzi ko nawe ntabwo bugira. Yuko umumbara by'umukobwa ush. Nyine umva serivisi nkwaka, ejo bundi tuzaba turi kumwe twifunze hano haruguru ya karitsiye, nawe urayizi nyine. Shaka nzakuzanira akazi gusa. Eh? Shaka nzakuzanira akazi. Oya, icyo nshaka ni iki rero: ndashaka ko uwo munsi tuzaba turi kumwe, erega neza utajya ngo ni kera, urumva? Ndashona. Uzaze, urumva, guhera ku nkweto, guhera ku ipantaro nzaba nambaye, umupira, ikofi ifite, uzabijyane ubyite ibyawe, uri kumva? Nurangiza uhita unamubwira ati: "Umva wa mukobwa we, n'ikindi utari uzi, uyu musore wawe ni ingegera, ni umujura." Ese bazagira gutya se nkanamwahambwa nti shyira. Eh, Ntabwo ati ukamusoma se? Ah, nyine kugira ngo ushaka kumenya ko agukunda, ntabwo nti shyira. Nese uzaba ko nkubwiye ngo kugira ngo uzankorere serivisi, kugira ngo mbone kankunda, ndakubwiye ngo uzamunsomere wowe. Ese ushaka kumenya ko agukunda? None ashundusha umunwa munini, uzi yuko muri iyi karitsiye ari njye muntu niyizeho neza ko mfite umunwa munini? Ese kare birashimishije. Nari nanze kubivuga. Ko mfite umunwa munini. Umeze nk'indobo. Ah, ariko ntabwo agira avuga, ariko wowe ntari ibigiye nzabigukorera. Ariko mwana, uranutse. Wowe ntabwo Umunwa umeze nk'indobo. Wowe ntubizi kuri ishumi yanjye se. Wowe ahubwo si byo, njyewe byose nzabigukorera tu official gutya. Okay, sawa, noneho urumva gahunda niyo Ariko se ngiyo. ko utambwiye agasanga nzakugweho? Burase nko mu gasaa kaka nyine, nko mu gasaa 8 gutyo, abantu baryoshye saa 9. Nada ku zuba basi nka saa 9. Ntacyo. Ndaba ari amafu. Ariko uzaza urisera, apana bya bindi byawe byo kuza ukisekesha bikagaragara nk'aho tuziranye. Ah, nzazana igiti kugira ngo ubyemere. Oya, ariko ntuzankubite saa turi kumwe. Kuko bwawe ngo ntiwareka ngo nzabwire ngo ashyira. Ariko saa gusoma ngusha umunwa, kandi buretse nzawutwika, nzaza nitwaje n'ikibiriti. Abakobwa b'iki gihe ntabwo nyibizera. Abuzwa n'ikiza ashaka ko ufite ayo guta mu ijipo turi kuba. De 7 à 77 ans. Elle chante la rivière insolente qui unit dans son lit les cheveux blonds, les cheveux gris. Elle fait chanter les hommes et s'agrandir le monde. Elle fait parfois souffrir tout le long d'une vie. Elle fait pleurer les femmes, elle fait crier dans l'ombre. Mais le plus douloureux, c'est quand on en guérit. Elle court la maladie d'amour dans le cœur des enfants de 7 à 77 ans. Elle chante. None se urabona ahantu atari heza se? Haratuje chéri. Urabona hari akayaga, urabona ko ikirere cyaramutse neza muri rusange. Pe, ndabibona ni fresh nyine, ni sawa. Ariko nawe muri iyi minsi ndi kubona rwose ibintu birimo biragenda biza neza. Urimo uraza uko mbishaka burya. Nibyo. Ni ukuri ko Imana, kubona abakobwa ebana babaho nk'uko abasore babyifuza ni bake ku ijana. Yego komana. Ya mavuta yose mugurira byose bijya ku mubiri wose. Urabibona biba byanyobotse. Uragenda noneho ukazana taille ni nshaka neza neza. Urumva? Yo, urakoze. Ni ukuri uri mwiza cyane. Ndakoze cyane. Chérie, ni ukuri ndagukunda cyane. Nanjye ndagukunda chérie. Urankunda? Ndagukunda. Ese wumva ari igiki cyadutandukanye? Ni igiki se ubwo ra se ubwo? Gitekereza aho umbwira. Cyadutandukanye se chérie, buriya ni ntacyo, kuko buriya nibinaba ngombwa igihe kikagera tukava ku isi. Tuzajya hamwe njye nawe. Chérie, nicyo kizadutandukanya. Oya, tuzaba turi hamwe, tuzaba tukiri kumwe. Tuzajyana. Tuzajyana. Nta kibazo. Chérie, ariko nkumbuye kujya muri ya hoteli. Eh? Nkumbuye kujya muri ya hoteli sha chérie, subo. Ya hoteli rero, ni ukuvuga ngo urabona akazi nari nkarimo muri iyi minsi, ariko nashakaga, bitewe n'igihe tumaranye, ko twazasohokera ku Gisenyi. Okay. Hmm? Nta kibazo. Tukazajya Gisenyi, tukamarayo icyumweru, nibwo bazampa ikiruhuko. Yego. Tukagaruka mu rugo ibintu bimeze neza. Yego. Sibyo? Nta kibazo rwose. Ako dukuramo n'izo lunettes murebe neza mu maso. Aha wa muntu wese ko Wa ntwika. munaniro. Ndatwika meze neza cyane. Ah, nawe uri izuba rero. Ndabona kuraka. Ese chérie, ko ntacyo bimbwiyeho kuzajya i Gisenyi se? Chérie, nakwima iki koko? Tuzajya ariko wa kabiri. Icyo nakwima ni icyakubangamira, ariko icyo ushaka cyose niteguye kukiguha. None se nashaka ko nitunavayo tuzahita tujyana mu rugo. Yego. Hmm? Tukajyana mu rugo nkakwereka ababyeyi. Reka ubu nicyo gihe ibintu birimo biragenda bijya mu buryo, ejo bundi tuhita tubirangiza, gahunda zihite zirangira, sibyo? Nkabyara agahungu musa. Gasa nanjye. Agahungu nk'ako ubundi mba nshaka ko tuzabyara abana dusa, baza bafite n'uzugutwi nk'ukwanjye, baza bafite itama nk'iryanjye. N'ijisho nk'iryanjye. Wese aje adafite amaso nk'ayanjye twakiranuka. Ah, oya, yanjye ariko chérie. Yawe? Oya, nanjye. Ese wose azaba wowe gusa? Njyewe ni njye mugabo rika. Oya, nanjye azamfata. Menye ko ari njye ukora igikorwa kinini. Ariko ninjye gutwaza igihe kinini, chérie. Nanone da. Ntawabyibagirwa. Gusa nyine ndagukunda. Sha, nanjye ni ukuri ndagukunda. Ndagukunda. Cyashimwe, reka twifate n'udufoto rero, buriya nubwo tuba duherutse kwifotora udufoto kugira ngo ushire kuri status. Ni ukuri kwima. Telefone yanjye yanzimanye. Reka nkoreshe iyanjye, nta kibazo. Ndabona waraguze indi. Cyangwa se wagira ngo ubukene turimo muri iyi minsi ni hatari. Kandi mbona waraguze indi. Ngaho mera None neza ngo nyine. ubukene. Quand je t'aime, j'ai des fleurs au bout des doigts. Et le ciel que je te dois est un ciel sans étoiles. Quand je t'aime, j'ai la fièvre dans le sang. Et ce Oya, aka ngaka, chérie, aka ngaka. Afite amaso, mana we. Erega narariye. Mva, ninjye mukobwa wahiriwe, abandi barabeshya. Ah, nibyo, ariko dore urabona aka niko nzashira kuri, niko nzapostinga. Ndakapostinga n'umugoroba. Ndaza kugashyiraho n'umugoroba, nibyo byiza, kubera ko urabona ko ari byo nibura byaza kuduhesha amahoro. Ariko man. Noneho reba na kano du urabona. Chérie. Eh? Umuntu se? Waka, bimeze bite? Bimeze bite, bro? Urakomeye se? Akira di. Birakomeye se? Ese ubu Ko nabonaga se burya nawe size inzira urazizi? Asa gabanya amateshwa, ubu nisanga reba hano amasaha ageze. Harya ubu nisangahera? Waka, Ndabona ari saa 5. Ese wagenzwa n'amahoro, bro, ko ndeba uje urakaye? Umva se. Akaba irogoye, abantu ntibabura. Ntibabura. Dada, bimeze bite se? Ni sawa. Umva se. Ntabwo ndi gutinda, dore barampamagaye ngize aha gahunda Eh, gerayo amahoro. Oya, umva nyine. Dore nyine mutwe dukeci. Mutwe dukweto. Inkweto. Gira barimo barampamagara. Bro. Gira man, bari kumpamagara. Inkweto man, none se izi nkweto ko zisa na za zindi zawe, wagize ngaho ari nizo? Reba ruko ushobora kuba None se bro, uzijyanye? Bari kumpamagara ngo ningende. Chérie, ibi ni Ndagutije ibiki? se? None se ko mutije mu nzira? Ubuntu budatirura, mfasha gira babwo bukuramo naho. Ngo ubuntu butagira bute? Mva nkubwire dada, wowe tuza, sibyo? Chérie, ngo ubuntu butagira bute? Gira man, mfasha. Dans le cœur des enfants Kandi ugiye kwiga. de 7 à 77 ans. Umuriro umaze muda cyane. Elle chante la rivière insolente qui unit dans son lit les cheveux blonds, les cheveux gris. Elle surprend l'écolière sur le banc d'une classe par le charme innocent d'un professeur d'anglais. Elle foudroie dans la rue cet inconnu qui passe et qui n'oubliera plus ce parfum qui volait. Elle court. Wanyambaye rwose, sibyo? Wamfashe, mfashe ugure. Ari uwo musheri. Ariko mani, umenye yuko uza gutungana n'umugabo wenda gutinda. Ceceka sha. Uri kumutiza, si ukamutiriza mu nzira. Twe twowe ngo tuganire, none urimo Nibaza uramutiriza impamvu mu naguhize nzira. nkakubura umuriro maze mu gihe kunza kujya gucaginga. Cyakoze dada warankomaniwe kweri. We, kumbi ngo chéri. Nyine chéri, umva nkubwire ukuntu bimeze, urumva? Umva se, cyakoze bro, fasha gutya ngiye ngutura amashene tu. Genda, genda nyine, genda, genda ibyo, ugenda. Dada, uragomana n'uyu Yes. muniga. Genda nyine. Ngiye ngumana n'uyu imbwa nk'iyi nikoze. Bro. Ngo abasheri, abasheri, mbese ujya gutira kugira ngo unyemeze? Yewe, utiraguzwa, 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 utiraguzwa. Buriya chéri, reka nkubwize ukuri, urumva? Buriya abakozi b'Imana duhura n'ibigeragezo, sibyo? Buriya njye nakubwiye yuko buriya ndi umukozi w'Imana, urumva? Buriya ngira impuhwe, buriya ngira impuhwe. Urabona uriya mujyama nta nkweto yari afite zo kwambara, urikumva? Yewe n'utwenda urabona ko turiya yari afite, urabona ukuntu byari bimeze, urabona ko ibintu byari bimeze nabi, urikumva? Njye nari mutije nyine kugira ngo ibintu bigende neza. None se nk'iyo biba noneho kuvuga izo za Gisenyi ushaka kunjyana, iwanyu ushaka kunjyana, iyo biba noneho ukaba waratiye bakaza kubigukuriramo mu rugo? None se chéri, uri kunsereza cyangwa wumvishe yuko ibyo mvuga ni bizima cyangwa ntabwo ari bizima? Oya, ntabwo ari bizima. Ubwo urumva wambwira iki kirenze ibyo mbonye n'amaso yanjye? None wagira ngo nkubwire iki? None se- Urumva ari icyo wambwira? None se icyo utabonye? Ubwa mbere mbonye imbonde y'ingegera mba he, n'undi munsi ntuzongere no kumva. Boss, boss, baraguhamagaye, barambwira ngo za staff zigeze ku mupaka, boss. Allô? Ngo za modoka zanjye zigeze ku mupaka? Ngo ni zingahe? Aha. Hanyuma izintwara ziri he? Mba noneho we ba bakozi na ba bandi twari twarashize ku mupaka, mubabwire noneho bose baze duhurire mu mujyi wa Kigali, dukorane inama aka kanya y'igitaraganya. Sawa sawa, mereza imyenda vuba vuba. Mereza vuba vuba, gira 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 vuba. Bose bambara ayo marinete, dore shyiramo, shyiramo. Gira vuba, gira vuba, gira vuba, gira vuba, gira vuba, gira vuba. Ay, dore, dore, dore kandi, boss. Use ugira ngo amasaha nadufashe? Boss, dore ahubwo. Shiramo, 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 tugende. Giramo, gira vuba, gira vuba, gira vuba. Boss, nawe boss, uratuma imari gucika, boss, kandi urabizi ko ntacyo nakwifuriza ikibi rwose. Ese Byagenze neza, biragenda. Byabaye, nta gisigaye. Okay, tugende noneho. Boss. Tugende. Uzi ko narangije n'agakwafi. Tugende, tugende. Genda wambaye nk'ihasara, boss, ntabwo bagusenya. Gira vuba, gira vuba, twagiye, twagiye. Fata bag, fata bag, fata bag, tugende, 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 tugende. Boss, ibi turabifungira mu modoka. Twagiye. Iki hari icyo wibagiwe hano? Oya chéri. None? Nyine nje kukureba. Undebamo ibiki? Boss, nureba. Wamfashije iyi ngegera Rimwe y'umukobwa. nakubwiye. Chéri. Fashe ingegera y'umukobwa. Oya. Nyingegera. Chéri, wese ntabwo uri. Umva dada. Chéri. Boss. Chéri, no. Boss, genda udakererwa. Musigarane.